kuri njye nabyita ko nameze neza kubera ko turi gukina kandi niko kazi kacu. Gusa nyine ariko kubera gahunda za leta cyangwa se ikibazo isirimo muri rusange tuba tugomba kubyakira, kuko ubuzima nibwo bwa mbere ntago wakina urwaye COVID ngo bibashe. Nuvuga ngo nubwo ubuzima butameze neza muri no minsi tutari gukina, tutari kubona bya byishimo by'abareyo, mu by'ukuri nabyita ko ari 50-50, kuko nabwo icyorezo kiri ku isi yose nta muntu nagishinja, n'ibyatugwiririye tugomba kwakira. Hari amasomo wabikuyemo ibi bihe tumazemo iminsi? Hari ikintu wicaye ngo uvuge uti nakabaye naratekereje kuri ibi mbere, ubutaha ntibizongera? Nuvuga ngo ni ukurya usa kurya wicaye, amafaranga ari gushirana utari kongera akantu, nicyo kintu nabonye kigoye cyane n'umuntu agomba gutekerezaho. Ariko nanone ikindi byanyigishije ko saving ko ari ngombwa mu buzima, umuntu iteka ryose agomba guhora abikora kubera ko n'umenye igihe ibyago byakugwiririra. Uravuze uti kurya wicaye, abantu bose ikintu bakoziho Herve ni kimwe, n'umubiri wawe utari muto, ku myaka yawe mike umubiri wawe wose muto, ntiwabora iyongereye ahari kurushaho, kuko ukuntu wambaye abantu bari batarimo batureba wenda barabikurikirana kuri Sango Star TV, kuri platforms zose, Star Times na Canal Plus, abantu bashobora kukureba kuri iyo televiziyo. Ariko ubungubu kuba utakureba urifubitse, uri umuntu wambaye ibintu binini ku buryo ntapfa kumenya uko ungana, wariyongereye? Ndakora ariko ibyo byose ntabwo umuntu aba ari fit nk'uyisanzwe, kubera ko duhora twiruka mu kibuga kandi utakaza imbaraga nyinshi cyane. Ariko still n'ubu ndakibabaza kubera ko nzi ko akazi isaha n'isaha kagomba kugaruka, kandi kansaba ko n'ubundi mba ndi fit. Wariyongereye se? Ntabwo wagisubije? Ntabwo niyongereye. Ibyo byose nimba umeruka wahita ubibona. Njyewe nari maze nk'amezi nk'atatu ntakubona kabisa. Njyewe nkeka ko niyo maze nk'ibyumweru nka bitatu nipimishije, ndacyari kuri bya biro byanjye. 90 na bingahe? Na bitatu. Rugwiro Herve, uyu munsi nubwo koko harimo ikiruhuko cyatewe na COVID, ariko wahawe n'inshingano mu ikipe ya Rayon Sport. Uyu munsi uri kapiteni ugiye kuyobora bagenzi bawe muri sezo itaha ya 2020-2021. Izi nshingano wazakiriye ute? Se muri rusange tutarinjira ku byo Yannick Mukunzi yakubwiye, ubutumwa yakugeneye cyane cyane bijyanye n'igitambaro, wowe kuba ugifite uyu munsi uri kapiteni wa Rayon Sport, ubyumva ute? Wumva ari inshingano zingana iki wikoreye? Ni ikintu gikomeye, ni ikintu nishimiye, kubera ko kuyobora abakinnyi mu by'ukuri rimwe na rimwe wenda ubona hari n'abakagombye kuyihabwa ariko bakayiguha, nkeka ko ari ikintu cyiza kandi gikomeye cyananyeretse byinshi. Kubera ko nigeze gusoma mu minsi yashize impamvu bakimaye, nsanga iri mu bintu mu by'ukuri n'ubundi naharaniye. Bigarukeho muri ibyo bintu wabonye wasomye, bamwe mu bayobozi ba Rayon Sport batangaje impamvu bagiha, bavuze icya mbere ko ari discipline, icya kabiri ari umuntu ufite karakteri nyine wenda ushobora kuba yakwitanga, umuntu utagendana n'ibihe, kandi ubanira neza bagenzi biwe. Mbese nuvuga ngo yaba ari komite cyangwa se abakinnyi bagenzi banjye nta n'umwe nabangamiye, mbese ndi kuri muri bo. Nibyo nasomye kandi iteka ndabiharanira, nubwo nta muntu utagira amadefo, ariko nkeka ko ngerageza ibyo bintu kugira ngo mbashe kubanira bagenzi banjye n'abandi bose muri rusange. Herve, ni nde waguhamagaye akakubwira ngo Rayon Sport ikugize kapiteni wayo? Ni nde waguhaye icyo? Ubyumva bwa mbere mu matwi yawe byagenze gute? Donc yari komite n'ubundi ya Rayon Sport yari yicaye, hari ibyo twari turi kuganira, nyuma yaho baranshimira kubera ubwumvikane bwiza tugiranye, barangije bambwira ko ubwo ari njye ugomba kuyobora abakinnyi. Ni nde wabivuze mu magambo ye?
ni prezida n'ubundi wabivuze ariko urumva ama idea aba yaturutse mu bamwongereje kuko bose babiganiriyeho barabyemeza nanjye sinazo yaza kuko ni ikintu cy'ingenzi muri njyewe kinamfasha kuba umugabo koko ubwo ikitwa captaincy ntabwo ari ubwa mbere na Yannick Mukunzi yigeze kubinyibutsa ko no muri APR bigeze kugira capitaine ntabwo ari ibintu bishya mu buzima bwawe nagira ngo ubwire abakurikiye Radio Isango Star watubwiye bimwe mu byo utekereza ko bagendeyeho bakugirira icyizere ariko inshingano za capitaine muri equipe nini nka Rayon Sports equipe y'abaturage ziba ari izi ku giti cyawe uziko ibigutegereje ari ibiki bon cyambere ibyo byose abaturage baba bakeneye ijambo ryiza ijambo ryiza rero rijyana n'ibikorwa kuko ibyo byose abareyo cyangwa abakunzi ba Rayon Sports bose bakunda ibyishimo ibyishimo rero nta bindi ni ugutsinda urumva ko binsaba yaba ari kwibutsa cyangwa gukoresha igitambaro nahawe mu rwego rwo gukangurira bagenzi banjye ko tugomba gutanga ibyishimo bijyana na bya bindi byose navuze urumva yuri captain mbese usanga umuntu w'umujyanama w'abakinnyi akenshi kubera ko novuga ngo kugira ngo mubigereho banagufashe koko ubwo bu captain ubwerekane neza nuko mwa muri group yumvikana kandi ikorera hamwe rero ngira ngo nicyo kingenzi numva aha usimbuye mugenzi wawe navuga mukuru wawe cyangwa muri umuntu wabitewe n'imyaka yanyu Eric Rutanga yaramaze imyaka 3 muri Rayon Sports mukanya turaje no kukungirije Umar Sidibe ariko mu gihe tutaramugeraho Rutanga yari yungirijwe na mugenzi we Eric Rambona umaze imyaka 8 mu ikipe wowe ni umwaka wawe wa kabiri muri ikipe ya Rayon Sports si umugogo si umutwaro ahari bakwikoresha hakiri kare donc turi muri sport ngira ngo sport nana n'ubundi hora ari sport ngira ngo iki biba bigize n'ubundi ni bya bindi bimwe wenda aho bitandukaniye nkuko mwabivuze muri APR nigeze kuyobora naho nabaye captain ariko gusa ikiyongeraho nuko n'abantu benshi noneho en plus biyongereyeho urumva wenda kambivuge mu gihe wenda tutatanze ibyishimo urumva uburyo bwo kubyakira kubifata ni ubundi buryo gusa ikingenzi nuko koko ibyo bintu mbiziho kandi nzi ko n'abagenzi banjye bazabinshyigikiramo kubera ko rero nyine ni ibyishimo tugomba gutanga byaragutunguye ntago byanunguye kuko ntago byanunguye kubera ko banumva atari ibintu wanyima ahubwo uhumva ari ibintu ukwiye numva nkwiriye kuko buriya kuza muri groupe hari abantu basanzwe musovuga ko n'abandi batabikwiriye cyangwa iki na nubwo ari ibintu wenda byo kuvuga ngo nashakaga no oya ariko nyine hari uburyo witwara bikaba ngombwa ko biba ibyo bintu bikubaho okay reka tujye noneho kukungirije yitwa Sidibe Umar ni umukinnyi w'umunyamari ufite experience ufite imyaka myinshi tugiye kureba ashobora gusanga kurusha n'imyaka itari hafi 10 ishobora kugera Sidibe Umar ni umukinnyi mukuru ufite experience wakinye imyaka myinshi wakinye ku rwego mpuzamahanga igihe watangiye gukina football professionnel ukina mu Rwanda muri APR uri umwana Sidibe Umar icyo gihe yakinaga muri ikipe yitwa Al Hilal yo mu gihugu cya Sudan urumva uburyo umuntu aba afite experience ko tujye twumva ko umutoza mukuru yihitiramo umwungirije ni wowe wasabye komite ko yaba vice captain niba atari wowe se umuzi ute ni mugabo ki azagufasha ate okay nanjye nabigize mu ruhare mu kumwaka kubera ko akenshi wenda na forum umuntu yagize njyewe narabimushimiye naranabimubwiye ndamubwira warakoze watumye hari yindi level ngeraho kubera wowe kubera byinshi wanganirije naramureba ganje bidusubiriremo tubwira uti jyewe mu gihe kiniki sinshuri imwe sinshuri ebyiri angira inama ambwira ko
bimutungura kuntu nyiri mu Rwanda bimutungura kuntu abashobora kuba banyinana mu mavubi ari match najya nyina nkareba kuntu abganiriza abagenzi banje ubwo ni kwa kundi ufata kuko no umuntu w'umugabo koko no umuntu mukuru nagaza ngavugire mu bantu gutyo gusa hoya nta nubwo avuga amagambo mabi cyangwa no aragufata gushyira ku Rwanda kugira kintu ngo na CDB kumubona avuga ari gake ni gake cyane ntago mwapfa kuvugana nyine uzumubwira ibyo biboneye kuko no umugabo koko no umugabo kuko ndibuka bwa mbere tuvugana nje yaraje arambwira ako abakinyo mu Rwanda mbona mu mudafite agaciro kanini niko yambwiye wataba agaciro kanini kandi mbona ibintu by'ibibanza bihenze n'ibiki muzabaho gute mu minsi iri imbere yaje jambo yararimbwiye ni none nase mvuga yagiye gukurikirana ubuzima bwa busanzwe bwo mu gihe wa Kigali asanga ubuzima burahenze ariko yareba abakinyi akabona ubuzima babayemo ntabwo bumeze neza cyane akavuga agereranyije wenda nabi wabo cyangwa n'abahandi yagiye anyura cyane arambwira kino ni ikibazo gikomeye arambira mujye munatekereza kujya kugura hanze cyangwa nimba bitabangamye ukarishakaho ikibanza gihendutse abari hujya kuko nyuma y'umupira niho ibintu bizabikomeye akenshi mita mbihuza n'ibyo Jimmy Mulisa yambwiraga avuga yatubwiraga avuga ko buryo umukinnyi babigoye kuba yahita ajya gukora muri biro ahantu ari bwicare yambara ama costume agenda no akambira biragora byatari kuko nanjye ku kazi karambangamira karangora byatari kubera ko urebye akazi kacu byatinze n'amasaha abiri ukata wigira muri gahunda zawe ukaruhuka ugakora iki kuruhuka ni kimwe mu bigize akazi hubwo cyane iyo utaruhuka uri kwica akazi cyane rwose ndumva ngo rero ugiye muri your life yindi urumva uburyo bigoye cyane libero nuko kuntu yabimbwiye makambwira wenda ukagira ferme nyine wenda izonka nyine ukagira ugakora nk'ifama ahantu urumva rero bisaba ikibanza kinini cyane kavuga ko numva bigoye akubwo yabaga ya ama example nago nshaka kuvuga ibintu bya ariko n'umuntu nyine koko n'umuntu mu buzima bwe usanzwe uri stable ubuzima bwe yarabusetinze ku buryo ntacyo kwicuza gihari nta kibazo afite nago wabibona kuko nta nubwo yapfa no kubikubwira n'ubu waba naturi bubipfe nihanganire nje ndi kubivuga kubera ko ni urugero rwiza niyo mpamvu ziri mu mpamvu namusabye kubera ko n'umuntu ugira inama n'umuntu ubabwira ngo tugomba gukina gutya na gutya kugira ngo dutsinde nta kintu cy'ubugome wapi cy'ubugome wapi kabisa bya bindi byo kuvuga ngo tunama ngo ntago yijeno ni umugabo uri stable kandi uri direct utashobora kukubeshya noneho birumvikana n'umusaruro atanga mu kibuga byo aba n'abakunzi ba Rayon Sports bose baba ureba noneho nagira ngo mbwire igihe wabaga kapitaine ninde mu mafelicitation wabonye yagutushije cyangwa yagutunguye niyi abantu bagiye bakwandikira kugira ngo byanunguye kuko abareyo ni benshi ikindi bari bari kunsaba kuguma muri Rayon Sports ari benshi cyane hari n'abari batangiye kunuka ariko simbarenganya kuko gufana no gukina biratandukanye umufana ndamwumva emotion ashobora kugira ku mukinnyi nuvuga ngo narazibonye message nyinshi n'ubu hari zo narasubiza ariko nzazisubiza gake gake ariko nyine iteka ryose ni ya mama ashyiramo ibintu byinshi yarabimenye yagezeho arabyumva mama arabimenya kuko ndi umuhungu wenyine bagomba kubyitaho niyo ibizana n'impanuro nyinshi cyane bimeze gutya na gutya ubwo ngubwo izo sharje baguhaye ugomba nawe gukora bibiri dabo ni ibintu rero ni ibisanzwe ku muntu ufite wenda umubyeyi cyangwa ababyeyi impanuro zabo ku muntu azumva hari umuntu unyandikiye arambwiye ati nta n'ukuntu Elevatari busabe CDB ati kuko byibuze we ni umukinnyi Jean Paul ati ni umukinnyi wize ushobora no kumvikana nawe ku rurimi kuko CDB yari igiye kumuvugisha babikuye abakinnyi ariko barumvikana cyane ntitwabonye ne w'umunyabrezil utari uzi ururimi rwa football urundi rurimi baravuganaga se ntabwo wajyaga abona
Saddam Nyandwi ari kuganira na Da Silva Rafael Da Silva. Saddam azindimi zose. Saddam si n'umunyavuga n'icyarabu. Azindimi zose. Okay, Hervé, ikipe Rayon Sports uyu mwaka ushize ntabwo byagenze neza 100%, nibyo hajemo ibibazo bya COVID-19 ariko no mu musaruro ikipe yari yabaye kabiri. Uyu mwaka umuntu yawe itegaho iki? Bon, uyu mwaka tugiye kwinjira. Njye nyega ko koko twaratakaje, dutakaza abakinnyi bakomeye kuko majority barabanzaga. Kabiri na gatatu n'umugardien. Ngira ngo rero iyo bavuye mu kibuga urumva nyine biba bigomba kumenyereza abandi. Barakoze, baradufashije ariko nubwo we na papa si tutageze 100%, kuko twari twarihaye igikombe. Gutwara igikombe ni uvuga ngo ubuyobozi bari gushaka abandi bakinnyi cyangwa se baranabafite, ibyo ngibyo ni ibintu wenda bizaba ngombwa ko bivugwa mu gihe cyabaye, mu gihe cyabyo. Ariko wowe ufite icyizere kuko byanze bikunze nubwo bitemewe gushyirwa hanze uyu munsi, ariko hari uburyo uvugana komite ukavuga ati uyu cyangwa uriya. Ufite icyizere ko Rayon Sports izabikomeye kubera ko hari impamvu ubwo ngubwo mbivuze. Nanjye navuga ga sindi bugusabe kumbwira ngo barashaka nde, ntago ndi biri bugusabe ko umbwira za mbombe. Harabizere ko bizahagaze bakubwira bati nubundi runaka cyarunaka ibyo byose wenda naba mbiziho. Ariko sindi show gusa nzika re ekipe izabikomeye kubera ko ni Rayon Sports nyine nago baza n'umukinnyi rega udashoboye. Abafana ari miliyoni mwavugana iki se? Nta kintu mwavugana, ubugomba kuza hariya utari kwiga. Okay, niyo waba uri kwiga wenda waba uri umwe mu bandi benshi cyangwa koko uri kwiga ibintu uri umuhanga. Reka mbivuge gutyo. Yap, ariko na ekipe izaba ari nziza n'ubundi. Okay, utubwire kuri ya Nick. Rika kandi ari akantu abanyaburayi bavuga ngo once a blue always a blue. Urumva bavuga ngo uyu muntu wigeze gukinira Rayon Sports burya kumuvamo biragoye, imuhora mu mutwe. Yannick, ijambo rye urarivuga iki? Bon, ijambo rya Yannick nago rinunguye kuko kuva kera mu muhungu wahoraga yanga umuntu mbese uva kwizima utsindwa kuva kera kabisa. Kuva kera ndabizi byamubabazaga kubona wenda nicaye cyangwa nari kuri 18 cyangwa nari kubana mbese urakubyumva. Ubwo rero ishaka rwarwanye kuva kera, ntekereza ko n'ubu ngubu nubwo yabahaye amakuru kuri njye, ntekereza ko ari ibiganiro twagiranye kandi nawe abazi gahunda zose. Na nyuma yo kugirwa kapiteni wa Rayon Sports mwaravuganye mugira uburyo mu biganiro cyane cyane, ahubwo menyana njyayo no mu nama twari tumaze no kuvugana. Yap, kubera ko mbese nawe ari mu bajyanama banjye mu mupira, kubera ko abazi buri kimwe nta kintu nshobora kumuhisha. Nta kintu nshobora kumuhisha kuko ni abantu twabanye nk'uko wabivuze, abantu mwasangiye ibintu byose kuva mu bwana kugera muzamutse. En plus twaciye mu nzira zimwe n'ubwo wenda we yagiye Burayi, ariko nawe yakinnye muri APR ajya muri Rayon Sports. Ngira ngo rero yagombaga kuma amakuru ya buri kimwe. Ndamushimira. Umugabo nawe utagira uburyarya, umugabo utagira uburyarya w'umwana mwiza en general. Nabyumvishe rero kandi ntekereza ko twese dufatanyije nk'ibyo yanyifurije, yifurije Rayon Sports muri rusange bigomba kugerwaho, kubera ko rega Rayon Sports ni ekipi ikunzwe. Iyo ukunzwe rero ngira ngo ni nako iba ifite n'abantu bayisengera benshi cyane, nkeka ko barwanya ibyo bibi bikayishiramo. Akabazo personnel tugiye ahari mu kanya turaza no kwakira ibitekerezo by'abadukurikiye ko birahari n'ibibazo byinshi bari bukubaze. Hervé, byaravuzwe mu minsi ishize, Hervé aha, Hervé hariya, Hervé mu biganiro ni ikipe cyangwa iriya, ibibazo byari biri muri Rayon Sports ntabwo byari biri kuri bamwe ngo wewe bitakuriho, nawe byakugezeho, niki cyatumye ufata umwanzuro wo kuhaguma? Bon, njyewe buri kimwe cyose nashaka gukora nabaga ndi mu biganiro n'ubundi na komite. Nta kintu nigeze njya gukora wenda ngo rwihishwa. No, narababwiraga ndabona gahunda zimeze gutya, bino bishobora kumfasha, ngiye kubikora, tuzoroherane. Mbese nuvuga ngo n'ubundi tuba dufite amakontra, ariko
sibye ko icyambere ari ukuganira kuko nubundi mujya kuyisinya mwami muri kumwe tuba turi kumwe n'abayobozi cyangwa se uri muri komite kugira ngo hari ibiganiro tuba twagiranye kandi nyuma wenda atari n'ibyo by'ibipapuro hari n'ubuvandimwe busanzwe hari inyungu umuntu ashobora kugira cyangwa kubera abantu cyangwa ikintu cyiza runaka cyaba kigiye kumukorwaho nubwo yaba afite kontrol kamwihorera bibi aho tubaho kugira ngo dushake ubuzima dushake iki ariko ngewe hiyongereyemo yuko mbese numvise umutima utari hamwe biri mu mpamvu zatumye nguma muri rero nwa ngo wakurikiye conscience yawe wakurikiye umutima nama wanjye ndawubaha kandi ibyo byose umuntu agira abajyanama kandi wenda nubwo ushobora kubutoza inde equipe cyangwa iki ngira ngo hari benshi naga ari benshi hari umwe wafashe umwanya arambwiraho ibintu bikenye ambwiraho ibintu bike sinde umuvuga ariko ni umuntu w'umutoza utoza indi ekipe naga ari we watumye mfata decision ariko yarambwiye yarakontribuye yarambwiye nk'uko uri gufata icyo cyemezo karindira kugenda iki n'ubundi gumamo kuko yaziciyemo izo ekipa akiri umukinnyi no muri janda yaranakoze kwanza yarakoze cyane kandi si ubwa mbere angiriye inama ndamushimira naranabibabwiye komite narabibabwiye nubwo turi muri football nyine niyo mpamvu football igira umutima umwe igira urukundo rumwe nta mpamvu yo kwikubira kuko n'ubundi niwo uba ukina umupira ukina ntabwo wawukina buri muntu akina ibye agira kariyeri yagira life yiwe nubwo tuba duhuriye muri iyo groupe nyine y'umupira nakifuje ko tubwira uwo muntu ariko ubwo wadusabye ko ntabwo namuvuga ariko yiyumvishije ngabo n'ibyavugaga ko Lyon Sport igiye gukinisha abana kapiteni Rugwiro agiye kuyobora abana ariko bamwe banatebye bakavuga batese ubwo Rugwiro ko ayoboye na CDB ubwo CDB nawe ni umwana cyangwa se nabandi bakinnyi ariko muri rusange Rugwiro uza umupira umaze igihe mu mupira nawe izinzira nk'izi ngizi waziciyemo kuba Lyon Sport nayo ivuga iti nibyo dufite ekipe ya competition iyo twakwita senior team ariko tugomba no kuyishakira abazajya baza bayisimbura mu gihe ari abagiye ikanayoboka n'inzira ya formation ubibona ute nka kapiteni wa ekipe ni ikintu cyiza ibyo byose umukinnyi ntagapfa kuza muri ekipe nkuru gutyo n'ahandi hantu aciye kuko ni experience okay birashoboka bitewe na talent n'abo bana barayifite yego ariko ni byiza ko bajya gufata experience ho gatonya kuko ngira ngo natwe wenda si byiza ko mbivuga ariko reka mvuge nk'aho ngiye naturutse ngira ngo twavuye mu academic cafe ni nabyiza ubwo ni byiza ku mateka nyine icyo ni ubigize amateka yawe twavuye mu academic cafe tujya gukina mu ntare yari second division turakina twakinnye umwaka umwe niho twahise tuzamuka ariko ubwo ngubwo nuko ndeze mu division ngira ngo ikipe zose twahuye zarabyumvaga twarazitsindaga na Musanze ndabyibuka niyo yazamutse uwo mwaka ariko hano i Kigali twari twayitsinze iwabo bari hidutsinda donc ni nuze nziza ni umurongo mwiza mu rwego rwo kuzamura umwana kubera ko umwana nabwo aba agomba gukina Premier Division hari match afite mu maguru kubera ko ntabwo wahita upfa kuza gutyo gusa na competition nzima wakinnye ngo Nese rfe ubundi ibi bintu bivugwa ngo Lyon Sport giye kubikipe y'abana byanze bikunze nawe urabyumva kuko niba mbyumva wowe ukaba uri umwe mu bagize ekipe uri umukinnyi uri na kapitene nawe urabyumva hari ubuyobozi bwa ekipe bwigeze bukwegera ngo bakubwire uti politike yacu irahindutse donc jewe ubundi nkeka ko uzama umwana umwe cyababiri atari bibi n'ahandi ho abantu na Real Madrid kandi abo bantu ntabwo baba bavuze ko none se ekipe bari abakinnyi hafi 30 ngira ngo sinibuka abakinnyi wenda ubu ngubu twe dufite 30 babiri muri 30 wenda aribo bafite imyaka iri wenda tuvuge hasi ya 22 ngira ngo turanamufite uriya mwana se Axel afite ndabazi bari abana ngewe hari ari uduhinja iremera none se napfa kumutsindana birasoye zino nkovu mfite ku maguru wasanga aribo bazinera ubwango rero
Okay, naga kipe kireka bavuze ngo bagiye kwitabazanamo abakinyi batanu cyangwa nabo babiri ntago bazakina niko mbitekereza bazakina mu minsi iri imbere baracyafite akazi ko gukora yapo bizaturuka kuri travail yabo ariko urumva deje nago umutoza azangu ngo apfe kwitashyiramo umwana ukiza aho ngaho ngagushyiremo oya ariko ni byiza ko bakurira muri bagenzi babo bamaze kumenyera bakaboneza experiences z'abanyamahanga nizacu wenda kuko twebwe tuba turi kuvamo rega abandi baba bagomba kuzamuka babonye izo ideas zacu kugira ngo bibashe gukomeza umurongo wabo bawurimo neza rero nago gahunda y'abanyamahanga njyewe nigeze nyibwi sorry y'abana nigeze nyibwirwa oya ngenzi ko bambwiye ko ikipe igomba kubikomeye kandi ko byanze bikunze uno mwaka ugomba kuba ari uwacu njye niyo makuru mfite kandi niyo meruka kubwirwa nago barayahindura rero ku ruhande rwawe dukorere gatoya igereranye ntabwo ari igihe kinini wenda muri Rayon Sports nk'icyo wamaze muri APR ku muri APR ho wararerewe ku ruhande rwawe tugereranyirize gatoya captains y'amakipe yombi ni umwaka umwe muri Rayon Sports ariko nibwira ko byinshi wabibonye okay ngira ngo kuyobora bisa nkaho bisa si ibyo kwenda aho bitandukanira wa mugani Rayon Sports ifite abafana benshi yego na APR bafite ariko bisa nkaho bisa nago harimo difference nini kuko ibyo zose ni ekipe z'ibitutu ziba zishaka iteka ibikombe bavuga ngo muri APR nayoboye harimo abanyarwanda gusa ariko muri Rayon Sports urabizi turavanze abanyafurika muri rusange ngira ngo rero nicyo kintu kizaba kirimo na difference kandi kindi nuko wa mugani imwe nari nyifitemo experience yagije cyangwa nari nyizi cyane kurushaho ariko ngira ngo kubera ko nagiye ngira inshuti cyangwa abo twakuranye baje muri Rayon Sports kumenya makuru cyangwa kumenya ibirimo imbere ntabwo byangoraga kubera ko tuba tubaza kuko ejo wa mugani ntabwo umenya aho uzajya cyangwa aho uzaburi kugira ngo in case naramukugezemo nawe ntibizakugora ngira ngo rero nicyo kintu kirimo cya difference ariko none itari nini yes ku ruhande rwawe umwaka umwe muri Rayon Sports ntabwo wigeze ushobora gukina derby ya Rayon Sports na APR umunsi wari gushobora gukina umukino ntabwo ibihe byari byiza kuri wowe ubifata ni n'umwaka cyari kimwe mu bintu wumva wabuze mu mwaka wose mu gihe wari muri Rayon Sports cyangwa n'ubundi ni match kuko hasi ibindi match yari yose oya ntabwo ari match nk'indi yose yego ni match n'ubundi 90 wakora ikosa bakaguha jaune cyangwa rouge wakora ikosa bakagutsinda se ntabwo ari ibintu wenda gusa bidatandukanye kuko ni derby derby ahantu hose iba yavugishije abantu usanga abarundi abakongomani abadiaspora bavuze nyine kuri iyo derby derby rero ya Rayon Sports na APR kuva kera tukiri n'abana byari ibindi uwatsindaga igitego cyangwa uwakinaga neza yahitaga ajya ku yindi level ngira ngo rero bitewe n'ukuntu numvaga wa mugani nyishaka ntabwo nayishakaga mu rwego rwo kugira ngo wenda habe ibindi no nayishakaga ko ekipe yanjye itware intsinzi y'uwo munsi ariko mu by'ukuri sinagera imbaraga zanjye zarabuze bumva birambabaje mu by'ukuri kuko yaba ari igitego cya mbere kijyamo nari ndi kubyumva mbyumvira kure ariko mbyumvira kure urabizi hariya nta kintu nicyo ngicyo bufite ariko mbyumvira kure nyine kuko bariyamira ibyo byose bumva ibyishimo mwumva rero ntabwo biri ku ruhande rwa ekipe yanjye mwumva n'agahinda kandi ni match nari narakaniye mu rwego kubera ko numvaga ameze neza cyane ngomba kugaragaza ibintu byinshi cyane bitewe n'uko muri iyo minsi twari tumeze rero ngira ngo rimwe na rimwe njyamubyishyiraho ko ari njye watumye wenda inatsindwa kubera ko nishe morale y'abandi bagenzi banjye kubera ko iyo wirirwana n'abantu mubana bakakubura mu by'ukuri niyo waba utari bukine
ufite impamvu runaka ariko ikomeye nago yari abantu mukundana nago babari bameze neza mu buryo buri manda ngira ngo rero biri mu bintu byatumye wenda niko mbitekereza maci ibagora yes ku ruhande rwawe havuzwe byinshi kiriya gihe Eve yagiye muri Congo ituri Eve afite ibyangombwa by'ibihimbano Eve mu magambo yawe tutubwire kirangiye byagenze gute kuko havuzwe byinshi ariko ukuri nibwira ko ari wowe ukuzi ku rutundo rwe wese Eve bavuze ko ngo wagiye gushaka imiti yo gutsindira ya match abandi bakavuga bashaka kujya gukina hanze ugiye guhinduza ibyangombwa n'ibyangombwa by'imyaka mito tubwize ukuri igihe cyarashize ubu waratuje umutima wararuhutse nta mateka bitubwireho bon ngira ngo rero wenda nuko ibyo byose byabaye hari ibyo bintu hari ayo makuru ara makuru yo muri China ara makuru ya derby abantu babikanira mu buryo bitandukanye ariko tutirengagije ko buri muntu agira private life ye afite ibintu byinshi yakora atari ngombwa ko abantu babimenye kuko nanjye nemerewe kugenda mu gihe mfite ibintu byuzuye cyangwa byemewe rero mu byangombwa byanjye harimo ikibazo harimo ikibazo birumvikana ko imbara harimo ikibazo bagomba kubikurikirana ariko ndashimira Imana kuba naravuyemo nta kibazo nagiranye nabo bivuga ko ntabwo zari gahunda nk'uko ngo yarabivuze gahunda z'umuti nta muti ubundi no ku bantu bazima bazi ko nta muti ubaho ariko ku bandi ubaho rero ndi kuri side y'abantu batawemera ntabwo wemera ubwo rero kubivuga kuri iyo wenda n'ubwoba bamwe bafite ntabwo mbizi ariko hari abo twahuye ngira ngo bafite ubwoba ndababwira wa mugore numvaga ngifite bishoboka ariko ntabwo byari byo mu by'ukuri wapi ya life yanjye iri private ya pari ibyo numvaga nshaka kubona kuko ntabwo nari njyenyine ntabwo nari ndi mu bintu by'umupira wapi bivuga ko nibyo kujya mu Bushinwa gushaka inzira yo kujya mu Bushinwa nabyo ntaho bihuriye wapi ntaho bihuriye ubwo ni kwa kundi nari nageze igisenyi naryoheje ndavuga n'ubundi kubundi wagikoma ko nahaze cyayoto ya ku ruhande rwawe tubwire gatoya mu bihe byo muri APR cyane cyane ibihe bya nyuma n'ibihe nibwira ko bitagenze neza kuri wowe birangira babasezereye rutonde runini wari umukinnyi waharerewe usezererwa babasezerera ababwiye ko byagenze gute ku ruhande rwawe ndibwo kubyakira kabaye buhe okay dari bihe bigoye wa mugani kandi cyane kubera ko gusohoka ahantu warerewe ntabwo byoroshye ariko nanone ntabwo ari kwa papa nimba ariko nabyita ntabwo ari kwa papa cyangwa kwa mama ngo magume ni wanyu ugera ukahava isonde zikakwica ukagenda washaka ukanywa amazi cyangwa ukanayarya ariko uziko nawe umwe ari wowe ibintu sharje zose ari zawe zavuye kujya ku babyeyi donc rero n'ibintu byawe bibabaje kuko twari mu nzira z'igikombe kandi twagiye twara kare ariko biratunanira atari uko twiraye bitunanira atari uko twiyemeye no ubwo bitunanira ariko byaramutse twashyizemo imbaraga dukora amanama kenshi ariko biranga biratunanira ngira ngo rero uko umugabo aguye sekapa cyangwa abura uburyo wenda ahagurukamo oya ngira ngo byari no mu bihe kugira ngo wenda na Rayon Sport biboneho kubera ko ekipe nziza nishimiye yes kujya muri Rayon Sport byo byaje biti kuko andi makipe menshi agenzi bawe Savio agiye muri polisi wowe kuza muri Rayon Sport byagenze bite byaturutse kuki bon impamvu nagiye muri Rayon Sport mbere na mbere ni ukubera ko ari ekipe ihora ishaka ibikombe kandi nanjye numvaga nishaka ibikombe numvaga nishaka guhangana
ngira ngo rero niyo mpamvu kubera ko uri sinyizi cyane mu bikombe nubwo ibiri aho ngaho hafi cyangwa ikanagitwara ngira ngo yagitwaye rimwe ntabwo mbyibuka ariko nayo ibiri aho ni ekipi ibikomeye cyangwa za S Kigali cyangwa za Kiyovu ariko Rayon Sports ngira ngo yo na APR nizo zihora zisimburanwa kuri iyo myanya rero kuko numvaga nyishaka mbese nabyita guhitinga sinzi nimba nabyita gutyo numvaga nyishaka guhitinga kandi burya ekipi ifite umufana akenshi bari nziza ku mukinnyi kubera ko uhora ugaragara ngira ngo rero nayijemo kuko n'ubundi numvaga naganiriye na president umva afite gahunda n'ubundi yo gutwara igikombe ya ku ruhande rwawe nta zindi offer zindi wari ufite yari juste Rayon Sports bita muti ahandi ugomba kujya n'ahandi no offer zari zihari ariko naganiriye na bamwe navuga ko si wajya muri iyi no nsanga choice yanjye iri kuri Rayon Sports kuko n'ubundi niyo nabonaga iri mu nzira zo gutwara igikombe kandi nanjye baranumva narwana tu nibyo mba numva nshaka iteka ryose Rayon Sports uvuga ariko mu mezi nk'abiri atatu ashize yari mu bibazo byinshi hari isegonda wigeze ugera ukavuga ati ndayisohokamo none ibi birarangiye mago njyewe nago nigeze mbitekereza cyane ko ngiye kuyivamo wenda mu minsi ishize naho nagiranye ibiganiro n'amayekipe ariko nakubwiye ko nabaga nabyumvikanyeho n'abayobozi kubera ko ibyo nasabaga ntabwo nabibonaga kandi ari ngombwa ko mbibona kuko nanjye bituma mbaho cyangwa bigatuma nanitegura kurushaho iyo rero nabibonye ntabwo nanjye byamfasha ubwo mba ndi gukorera mu nzira nanjye itanyubaka kandi icyo gihe mba ndi guhomba kandi nanjye hari byinshi nsabwa ngira ngo rero nibyo bibazo ngira ngo njye nabyo nanakwita ko ari nayo mpamvu tutanatwaye n'igikombe kubera ko nanjye mburuwunda n'inkeneye ngo bigerweho abakinnyi twabuze byinshi kubera wenda ibibazo byari biri muri ekipe wenda bitewe no kutumvikana ariko ndashimira ubuyobozi wenda bwagerageje kubikarma no gukarma amasituwasiyo amwe n'amwe kubera ko umukinnyi apfa mu mutwe bya hatari nta kuntu basarpongo barashwanye abantu bararaliftinga mu magroupe ibintu nk'ibyo ariko nyine byaterwaga n'iki ngira ngo no kuba abandi ibyo bakwiye guhabwa batabihaba kubera nyine wenda ayo mananiza yari arimo ku mpande zimwe bigatuma ibintu bitagenda neza.